ushobora kurota umupasteri wubashywe apana bose, yego, hari n'abatubashywe kubera impamvu zabo bwite, yego, hari abatubashywe kubera ko Imana itabubahishije, hari abatubashywe kubera ko badakora ibyiyubashye, yego, hari n'abubashye kubera ko bafite uko Imana yabagenjeje, biterwa na rega burya kubahwa biri, rega ubwiza busa naho wicaye n'intebe gwacitse niyo wicayeho. Ushobora kurota ari padiri andi muntu, ariko uyoboye inama cyangwa ibindi bintu bikomeye, none ukarota ubona nahageze gute. Nuvuga ngo ni power ufite ndetse na control ku kintu cyose, bigaragaza neza ko imbaraga zifasha gutuma ugenzura. Ugomba rero kwitonda maze kurota inzozi. Yego. Ugomba kwigenzura ku bintu bitatu. Ukuntu basha kugira kureactinga muri feelings zawe. Uburyo mu marangamutima ubibonamo. Reflection tegambite ngo you reflect feelings and control in your needs. Uburyo ukontorora amarangamutima yawe mu byo ushaka kugeraho. Bango n'uburose zino nzozi ikintu uri bukore niki? Itondere gusubiza, itondere kuvuga, cunga amarangamutima yawe, udakora mistake ntoya abari batangiye kugiriramo icyizere bakabona ko winyuzemo. No kuvuga ngo hari ibyo utegereje kubona binini ariko ugomba kwitondera amarangamutima. Uburyo uvuga ibintu. Par exemple, naka ngurugero rworoshye. Twese tujya nk'ubu tuvuga n'abagutumiye mu nama. Yego. Ko nagutumiye mu yindi nama. Ukabonuje mu nama 3. Nta mwanya baraguha. Utekereza iki? Kuko nta gitekerezo kiraza ngo bakumve ukuntu uvuga. Paul yavuze ngo nyine nk'umwana atekereza nk'abana. Kandi kumaze gukura ndahinduka. Mu Faransa yaravuze ngo ntukavugire hejuru ibyandi batekereza bucece. Wowe ukaza mu nama ngo ibyo simbyumva kandi ibyo utumva n'abandi ntibabyumva, ariko kuki wumva ari ukwiye kubaza mbere y'abandi cyane ikipe itsinda gusa c'est tout. ADP hava mu yozazo uje dukomezanye ngiye wagivuga abagiye ugibyo nuko mbona naho nagiye nyobora hose aho mvuye mbagize gute ubu havuye ni nimero ndazisiba burya. Oh yes, niko nkora nta nimero mu rukiri ndazisiba iyo mvuye ahantu mpavuye. None subwo nta bantu muba mwaragira ibyo nta mpamvu nahavuye haje undi ko ubundi ntabwo nari kuzahaba mu magumi umushomba nyamara ko kuri kwanjye ni ukuri ndazisiba. Ubwo ni ibyo nyine nta ubwo twarangizanije urwandiko ruhanzanye ahundi ruhankuye hari ahandi rukujyanye njye kugumana n'abakristo mashaka we ngumana agere ko nta mwanya mafite babyo kandi ntabwo ari ubugome. Munava ku gikongoro nkurura nawe imidugudu irenga 10 naza bishobora ibyo yemva hano twango jewe sinjya nkina mu ikipe itsindwa, sinjya nayifana nkina n'umuntu uractive kandi hari imbaraga ndahajya kuko wisunga mugakubitwana nayo kegera umugabo mukazamukana hakagira umbeshya rero kandi umugabo wa mbere tuzamukana bikemera ni Yesu Kristo. Arashoboye yavuze ngo twinidije ko bashoboye byose. Ikure mu gatatu rero jukomezanya icyo umutima yakubikiye n'ushaka zasonze jukomeza keep ari bya bindi nyene twavuze hariya tayi babyufata ukanunira apana keep ukundi ugakomeza holding tight tight n'igitekerezo cyawe wikijugunya umva ikora icyo umutima wawe ushaka kubitsemo. Bitavuze ngo wanze inama z'abantu nizize ariko please nta utima ngo ntize umutima ntekereza. Oya buri wese abafite uwe. Hallelujah, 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 hallelujah. Ubumwe bw'abera ministries uyobewe na Reverend Hababazi Jean Baptiste aha amavuta kandagira amateka dushingiye ku mvugo y'ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cyayo bice 33 umurongo wa 14 kugera ku 16 hasobanura yuko Imana ivugira mu nzozi no mwiyerekwa rya ninjoro abantu bashyizweyo, bityo abaho umugambi wo gusobanura kugira ngo udatesha agaciro inzozi zawe nizo wowe. Ntaho uzatandukana n'imvugo y'Imana wizitesha agaciro wizisuzugura. Izigambiriye kukugirira nabi zishingiye kuri karande ufite n'Imana ibikubwira bisenye biveho, ibishingiye mu kuri nabyo bisengukiranuke. Ubumwe bw'abera ministries buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe akore nk'imirimo ariko duhurire mu gukiranuka no kubaka ahazaza hawe hashingiye ku nzozi
zawe n'imitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Uri uw'agaciro, uriwe kandi uriwe niyo Imana izubakiraho amateka adasanzwe. Umwe bw'abera ministries umuntu arisanzura akamenya yuko Imana iri mu ruhande rwe. Shalom shalom. Ku bufatanye n'inzego zifite mu nshingano, ubumwe bw'abera ministries bwiyemeje kurandura burundu igwingira ry'abana bafite imyaka 5 kugera ku myaka 12, tubondora, tubagaburira, tubashyitsa ku kigero cyiza. Kwita ku mwana no kwita ku Rwanda rw'ahazaza. Kwita ku mwana no kwita ku maboko azagusimbura. Nawe niba mu gikorwa kigushishikaje ukumva ukinezerewe, fatanya n'umwe bw'abera ministries kubaka u Rwanda rw'ahazaza, turandura burundu igwingira ry'abana mu kagari ubumwe bw'abera bukoreramo. Ubumwe bw'abera ministries si idini, si itorero, nubwo ryenda no kuba ryo, ahubwo no muragira kisanzura agakora igikorwa cy'umugisha agikorera abera bose. Buri muntu wese mu itorero rye abo wejejwe, ariko twita ku bana. Imana ibaha umugisha. Amen. Ku bumwe bw'abera ministries, aho amavuta kandi agira amateka ubuzima bugahinduka, niho ngo haye ikaze wowe udukurikiye uhereye hose, wumve ikaze cyane. Amazina yanjye ni Jerry, n'ubundi turakomeje mu biganiro byacu bitandukanye, abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ahantu hose udukurikiye uri wumve ko tukwifurije ikaze. Amahoro y'Imana abane nawe. Mushumba, ndakwakiriye nawe. Urakoze cyane kunyakira. Imana iguhe umugisha, umukozi w'Imana. Ndagushimiye kunyemereye ko dukora ikiganiro cy'uyu munsi, umunsi wo kwa kane ko nibwira ndagira ngo tuganire ku bintu bituma hari ukuntu ntayitegura kwakira ibintu byiza, ariko bisa n'inzozi cyangwa nk'iyerekwa. Uburyo ki muri wowe uri umuntu uvuga ngo yenda tuvuga uri muri situation mbi, uri mu gihe kibi, ariko inzozi zikwereka yuko ugiye kwinjira mu bihe byiza byawe, ariko zo ahanini ziba ziri mu rundi rwego, ntabwo zirotwa n'abantu bose. Niba abantu n'undi bafite ya mishinga ibiremereye, abantu bakora ko buriya ni cyo cyagiye inzozi dushobora kuzirota ari zimwe ndetse tukazivuga ari bimwe, ariko urwego rw'ubuzima tubamo n'ibyo dukoreramo bidakunda. Sinzi uko ubyumva buriya. Ubwo nyine zigatandukanira mu busobanuro bitewe n'ubuzima turimo n'imibereho urimo n'ibyo ibintu urimo gukora. Zo ni inzozi zerekana yuko bigaragara ko hari ibintu ugiye kujyamo, ariko akenshi bijyanye n'imbaraga zawe. Ntekereza ko izi ntabwo baza kuzumva neza nk'uko mbitekereza, ariko umuntu nkurikira araza kubisobanukirwa. Okay, ko natwe turi bubaze bitewe n'uko turazumva. Ikintu cya mbere kugira ngo nicyo twita power and control. Ubwo ni imbaraga no kubasha kugenzura ibintu. None ukarota ninjoro ubona nk'utwaye, ntago ari gutwara imodoka, ubona ufite nk'imbaraga ku kintu cyangwa ubasha gukontorora ikintu. Waryamye ninjoro wasinziriye, ari ukabona nk'ukabona yewe nk'inama irimo perezida, cyangwa ukabona utwaye ikamyo utabizi. Ibyo sona ko ni power of control, bigaragaza ko ufite imbaraga muri wowe zo kugenzura no kuyobora projet yawe ikaba nziza. Ubwo niba abantu n'ubundi basanzwe bafite imishinga minini cyangwa ibitekerezo by'ibintu bagiye gukora byagutse, aho ngaho ushobora kurota umupasiteri wubashywe apana bose. Hari n'abatubashywe kubera impamvu zabo bwite, hari abatubashywe kubera ko Imana itabahishije, hari abatubashywe kubera ko badakora ibyiyubashye, hari n'ababashye kubera ko bafite uko Imana yabagenjeje. Biterwa na rega burya kubaho biri, rega ubwiza busa naho wicaye n'intebe gwacitse ni wicayeho. Ushobora kurota ari padiri andi muntu, ariko uyoboye inama cyangwa uyoboye ibindi bintu bikomeye, none ukarota ubona anageze gute. Nuvuga ngo ni power ufite ndetse na control ku kintu cyose, bigaragaza neza ko imbaraga zifasha gutuma ugenzura. Ugomba rero kwitonda maze kurota inzozi. Ugomba kwigenzura ku bintu bitatu. Ukuntu ubasha kugira kureactinga muri feelings zawe, uburyo mu marangamutima ubibonamo. Reflection, tegambite ngo you reflect feelings and control in your needs. Uburyo ukontorora amarangamutima yawe mu byo ushaka kugeraho. Bango n'uburose zino nzozi, ikintu uri bukore niki? Itondere gusubiza, itondere kuvuga, cunga amarangamutima yawe, udakora mistake ntoya abari batangiye kugiriramo icyizere bakabona ko winyuzemo.
no kuvuga ngo hari ibyo utegereje kubona binini ariko ugomba kwitondera amarangamutima uburyo uvuga ibintu par exemple naka ngurugero rworoshye twese tujya nk'ubu tuvuga niba gutumiye mu nama ko nagutumiye mu yindi nama ukabonuje mu nama 3 nta mwanya baraguha utekereza iki kuko nta gitekerezo kiraza ngo bakumve ukuntu uvuga Paul yavuze ngo nyine nk'umwana atekereza nk'abana kandi umaze gukura ndahinduka mu Faransa yaravuze ngo ntukavugire hejuru ibyandi batekereza bucece wowe ukaza mu nama ngo ibyo simbyumva kandi ibyo utumva n'abandi ntibabyumva ariko kuki wumva ari ukwiye kubaza mbere y'abandi urashyanutse ubwo bikaba byisha amahirwe yawe yose urayishe kandi wareretswe suva the power of izi nizo z'ubwenge mvuze mwitondere hari umuntu wavuze akazi gutyo ndatigiye mu yamaze kwinjiza mbere turi mu nama twaprayinze ahantu nta nubwo twari twaprayinze bari baduhamagaye ahandi nakubwiye nsigaye ni umuhanga pe yari buzakora ikiganiro kijyanye na politics ubwo na CEO yari ahari hari ibintu bitagendaga neza kandi koko byaragaragaraga ko bitagendaga neza ahita bivugiraho na boss ahari n'abakozi bose bahari nyuma boss aza kubwira programming manager aramubwira ati ibyo yavugaga nibyo ariko agira inama umukire nkanda wumve ajyaga heza kuyazana ko wowe yaza kandi ibyo yavugaga byari byo ariko ndise ntabwo ari ngombwa bikenewe mu nama ngo umukire ngo nago bamugira inama ariko mufite aho musanga ari yagusabye se ariko abakire rwose nafa parler tuho oya rwose nafa papa yabuze akazi kandi agashoboye kandi banamukeneye ntukavugire hejuru iby'abandi uzi ko icyo kintu nagitekerejeho none ese ngira inama mu nama kubera icyo gihe amubwira ingingo z'ikigo ukuntu bimeze kandi byari byo ariko bamukuyeho igitekerezo bamuha akazi mpamvu yamwirukanye yamukuyeho igitekerezo yagihaye uzabikora abakire n'abanyabwenge ni babi none urumva we yamukuyeho igitekerezo tuje mu nama none urumva ikintu cyabaye se yemereye gutya atanakureba ukagira ngo ntiyakubonye ngaho uriya wapi none nkwibwirire ibyo yavuze barabigaye oya byari ntibabinotinze cyane rwose ntibazanye ubishyira mu bikorwa se n'abana babi none bataritanze ne pas parler tout ce que les autres ntukavugirira ndatekereza ucece buryo umukire arakumva ni ukuvuga ngo hano haranga iyo umaze kurota bino bintu you are reflect feelings of control on you or you need to retain power in situation in your life nuvuga ngo hari ibintu ugomba gucecekamo n'Imana igwishura n'uyoboye inama ukora ibintu biremereye uyobora ibintu biremereye biravuze ngo mu buzima hagiye kuza impinduka ariko cunga umunwa wawe cyangwa n'ibyo uvuga amarangamutima ufata umwanzuro ngo giye mureba natwaraga ingorofani ariko mfite inzu ya miliyoni 100 uvuye ku ngorofani giye kuri miliyoni 100 ko waje mu kazi mpembwa miliyoni 2 ko ntabona inzura odite hafi warangiza ukitanga wajya tayari hari ibintu guhora wumva uri victim urenga ari byo ikindi haba ubukene cyita transformation and change guhinduka ndetse hari uguhinduka uvuye mu kindi kintu hari no guhindura hari ubundi hindura uburyo wagendaga niba wajyaga ibumoso iburyo cyangwa ni uburyo uhindura mubango icyo giye kuba warose none ubona uyobora ibintu ndashaka kurota ibintu uyobora ibintu biremereye ko nabaye directeur utaranize ukabona wabaye mwarimu utaranize ukabona wabaye pastor mwigisha utayize ubwiriza ukabona wambaye padiri ufite umurwa mu mugore muburiraho ngaho be ukabona urimo urakora ibintu biri beyond birenze imitekerereze ariko mu nzozi niho biragusaba iki guhinduka no guhindukira transformation ni from ku kintu ujya ku kindi yego change no guhindura direction yego no guhindura icyerekezo kindi icyo bita mu gihe mu kigege ngo ni metanoia ni demi cercle ntabwo ari cercle hari umuntu uhindukira akizenguruka akagaruka aho yabaga so metanoia kuri imahanga bango ubukene transformation cyane cyane gerageza kubana n'abantu bakurusha ibitekerezo babandi bafite gerageza kubana n'abantu bafite uburyo bakungura inama wikumvura umusitari kubana n'abantu ko abantu bakunda kumva bagira inama abandi bashaka kugirwa inama so rero kuko
mu bintu ugiye gukora hazazamo impinduka mu buzima bwawe zigusaba kwirinda, kumenya aho uvuga, kumenya aho urya, kumenya aho unywa. Hari uburyo ki Imana igiye guhindura ubuzima. Namwe izi nzozi zirotwa n'abantu bagiye gukora akazi gakomeye. Yego. Nk'ubwo gasanga uvuga ati Jera shaka uzajya uyobora amanama, azajya ukamera amanama yose abera nko muri hoteli runaka. Hari bujye tuzakubona muri ibi bintu. Yego. Hari naho uri indege utavuze cyane bitewe n'impamvu cyane rwose. Ibyo rero ugomba kwitoza kugira hinduka mu mirire, mu minywere, mu mivugire, mu dukora. Hagira uburyo ko wazirose ubona uhagaranye n'abantu bakomeye birenga, abastari bari kure, ndi kugira inama ko inzozi zisohora. Kandi iyo utabikoze gutya Imana irakorera guma hahandi. Kandi wanabirose. Gatatu, ikuremo ubwoba. Bikore. Bikore witinya, bikore. Niba ari miliyoni 100 muri banki genda uzake zikurimo. Witinya umuntu ari wese. Witinya ibyo bavuga, ibyo bakora, witinya kuko warose uri umuntu ukomeye ukora ibintu. Niba warose ugiye kuyoboye uruganda, menya ngo Imana ishyize uruganda, witinya. Turu yose ishoboka genda uyikore. Igishoboka cyose ugikore ntugikore kuko Imana muri kumwe. Witinya. Ikuremo ubwoba. Ikuremo ubwoba. Tuva mushaka kugera ku nzozi zisohora. Ni inama. Ikuremo iki? Ubwoba. Kwikuramo ubwoba hari nk'ibintu bine. Ntugafate urugero ku bantu bahombye. Ntugafate urugero ku bantu bananiwe. Buragenda nta n'ubwo njya mfana ikipe igiye itsindwa. Impamvu ntagira ikipe mfano. Ntabwo njya mu batsindwa giye. Ujya mu batsindwa. Nzaguherekeza mu ntsinzwe giye. Njya n'ikipe itsinda. Gusa c'est tout. Adepera hava mu yozazo uje dukomezanye. Ngiye wagivuga abagiye. Gibyo nuko mbona naho nagiye nyobora hose. Aho mvuye mba magize gute? Ubu havuye. Ni nimero ndazisiba burya. Oh yes. Niko nkora. Nta nimero mu rukino ndazisiba iyo mvuye hano mpavuye. None se ubwo nta bantu muba mwaragira. Ibyo nta mpamvu nahavuye haje undi. Wari ubundi ntabwo nari kuzahaba mu magumi. Umushomba. Nyamara nko kuri kwanjye. Ni ukuri ndazisiba. Ubwo ni ibyo nyine nta kibazo. Ubwo twarangizanije. Urwandiko ruhanzanye ahundi ruhankuye. Hari ahandi rukujyanye. Njye kugumana n'abakristo. We ngumana agere ko nta mwanya mufite babyo. Kandi ntabwo ari ubugome. Munava ku gikongoro nkurura nawe imidugudu irenga 10 naza bishobora ibyo iyo mvuye hano. Tuvuga ngo jewe sinjya nkina mu ikipe itsindwa. Sinjya nayifana. Nkina n'umuntu uri active. Kandi hari imbaraga ndahajya. Kuko wisungamwa kubitwana nayo. Kegera umugabo mukazamukana. Hakagira umbeshya rero. Kandi umugabo wa mbere tuzamukana bikemera ni Yesu Kristo. Arashoboye. Yavuze ngo twinjije ko bashoboye byose. Ikure mu gatatu rero jukomezanya icyo umutima yakubikiye. Nisho sasonze jukomeza. Keep. Ari bya bindi nyene twavuze. Ari tayi babyo fata ukanunira apana keep ukundi ugakomeza. Holding tight. Tight ni igitekerezo cyawe. Wikijugunya umva ikora icyo umutima wawe ushaka kubitsemo. Bitavuze ngo wanze inama z'abantu nizize ariko please nta muntu nta utima ngo ntize umutima ntekereza. Oya buri wese abafite uwe n'igitekerezo cye. Ikindi ugomba kwitondera utazino nzozi. Ntukemere ko umuntu wese aguhindurira icyerekezo cy'ibyo watekereje. Ntukemere ko umuntu wese simvuze bose wari we wese. Anyone. Kabona ubwenge bwe harimo akabiro kategeze gute? Katameze neza. Kubona ibyo akubwira nawe ubwe nta nubwo abyumva. Rero iyo warose nzozi nakubwiraga zikomeye, uyobora ibigo, uyobora amanama, bana n'abayobozi, bana n'abastari, bana bagusasira tapi, bona wambara imyenda ihenze, birye bigaragara ko ukeneye izo mpinduka. Kandi utarajya ntago Imana ibikunda, ntago bikunda gusohoka. Ntukemere ko umuntu uwo wese akoramwo ahindurira uko ashaka.
kugira ngo bigaragare ko ufite za mbaraga. yego Hari abantu bahindurira abantu ibintu byabo. Icyanyuma ngiye gusorezaho kuyonzuza zisohore, yego ntuzigere uhagarika ikintu utagishoje. Nibwo umenya ngo amalone cyane kumwe n'Imana. ubwo ni mu mushinga watangiye ntuhagarike utagize gute utarangiye. Yes. Kora bipfe wongere ukore mu gihe cyose umutima utaravuga ngo byihorere si domaine yawe, ariko ukora wongere ukore paka kandi uzatsinda. Never give up. Ariko izi mvuze ntizanzu zinarose umuntu azajya mu bintu bikomeye. Yego bene uyu ntabwo arangura ku mipaka y'ibihugu ajya kure mu ndege. Bene uyu muntu arakomeye, aba ni abantu bafite ibirere bine bikomeye: ibirere by'amafaranga, ibirere by'icyubahiro, ibirere by'ubuzima, ibirere byo kuremera umuntu no gusenya umuntu. Burya umuntu ufite ikirere cyo kuremera ibintu byanabisenya. It's beyond the boundaries. So bisobanura ngo iki? Aba bantu ni abantu bazakomera mu butunzi no mu buzima, no guhindura ubuzima bwa benshi mu buryo buri positifu cyangwa no mu buryo buri negatifu. Uyu nguyu yakuzamura akanabapora ati mumuhe miliyoni aho ngaho muri banki, akaguhereza ukagira iyo nguyu abwata abana bagiye ku ishuri akahita bikorwa byuma, yanagushakira visa nta kibazo afite, ariko yakwica n'ibindi byinshi kuko afite imbaraga bifite n'ubushobozi biri hejuru. barahari abo bantu cyane, ashobora kuvugira ahantu atiroge bati boherejwe nane kana basawo gutyo gusa, yabujijwe na kana bavuze ngo yoherejwe na kana bakamuhereza uburyo, nuvuga ati yabujijwe na kana nabyo ibintu byose bigahagarara. Bakiteranya no kurusha ubushobozi, ariko ntukayingaruzwa umuheto yiwe. Yego ntukagire ahantu ushatse kumva. Rero izi nzozi bafite ibirere bikomeye, abangaba bagira ibirere niyo yavuga ati gusa mukajyana gutya ati njyanira iyi dosiye ubwabyo birivugira. Ntawongera ntawe pe ati mperekeza tugende, gasanga uciye ahantu murazi turaziranye bagakangana kubera afite ibirere yubatse. No kujya we muri no birere niho ugomba guhindura imitekerereze, imyumvire, kudatinya no guhagarara, kandi ntuzigere uhagarika igikorwa utagize gute utagisoje. Abantu bafite ibirere bikuzamura, murahura ugahinduka, araguhuga. Abangaba ntibatanga n'amafaranga, ahubwo baguha ibirere gusa. Umuntu amafaranga ni meza, yego abafite amafaranga aguhuza n'abazayaguha, akanakoriyanta n'ukuri. Nusanga hari umukene, hari umukire ufite $1,000 mu mufuka, uziko n'abari bapfuye ngo nta n'ijana bagiraga. Abahe bari basaza bapfuye, nta mukire ugenda amafaranga habe n'ijana. Yego korera musagenda ubaza abantu bivuze n'Imana za ATM ntazo bagenda na burya reka bari abakire, arahamagara bikikora yabira aho hafi aho. Nuvuga ngo bo ushobora umwakije ntaribone kwera iki, aguhuza n'abandi bari batanga ibirere. Yego guhuza n'abandi bafite ubutware bw'ibyo birere, kuko nyine yavuga ati kana ko mundebere bigakunda. Ijambo rye aho muhagararanye yego cyakuremera, aho yagutuma naho yakwangira ntiwakandagirayo. Yego so urabona rero urose izo nzozi nabwiraga, uba witeguye kwakira ibintu binini biremereye bifite imbaraga bigiye guhindura ubuzima bwawe. izo nzozi nanjye nshaka kuzirota. Murakoze mu izina rya Yesu. Yego urakoze mushumba. Amen.